buri impamvu ebyiri ntagendana n'urubyiruko ni zimwe. Iya mbere bavuga ibyongereza byinshi, ya kabiri baba baganira high school bizeho, njye nta high school nizeho, so niyo mpamvu mba ntashaka kuganira na barakubwira wowe se ndamubwira iki, umbona ntashobora kubimenya kuko ntiwantuka mba mbyumva bike ndabizi, ntago ari byinshi ariko ndagerageza, ariko Imana yanyambitse igikundiro. Ara umuntu wajya gombaza ati se wakorera nkangahe, ntinakora nka 400 y'amanyarwanda, ni ati ntiwize ntaki 400 nabize ntayo. Projet ya mbere nakoze nayikoreye mu Bugesera yari projet ya $250,000. Bibiliya iravuga mu mubwiriza ngo nkuko utamenya uko amagufwa y'umwana akurira mu nda ya nyina, ngo ntumenye ububiko bw'urubura, ntumenye aho umuyaga uturutse, naho Imana yirirwa bukeye naho irara bwije, ngo ni nako utamenya inzira izacishamo itabara umuntu wayo.